Ntabwo zava, ntabwo zirapfa. Abadukurikiye Turiboze TV, tugeze ahantu haba ibintu bidasanzwe. Itsinda ihene ni itsinda ryambuye, none ihene barazijyanye ku kagari. Turavugana n'abantu bari hano batubwire ese iri tsinda imeze bite. Turiboze TV. Yewe, ntabwo. Ihene bazikuruye, ihene ni nyinshi. Turiboze TV. Irebe nawe, umunyamuryango umwe yambuye itsinda, none ihene zose barazijyanye ku kagari, byakomeye. Kora subscribe, share, like na comment. Turiboze TV. Amafaranga yawe se ko ntakari ndiyafite? Tugusanze hano wa mugabo we, hano hantu habaye iki? Aha hantu habaye iki mwa bantu mwe? Tugusanze hano, tubwire. Mwaramutse neza. Nanjye manyuze ngenda. Yego. Numva ngo ni umuntu wambuye itsinda. Yego, ahanyuze agenda yumva ngo ni umuntu wambuye itsinda. Dukurikire kuri YouTube channel Turi Pozize TV. Babiri bamufate, ngo babiri baramufata bamugumane, ihene zigende, ihene zirajya mu kagari. Turi Pozize TV. Ihene ziragenda, ziravuga. Ni ukuvuga ngo amatungo ni ayawe. Aho dusanze amatungo yawe barayakugaruriye, bagiye kugomboza amafaranga. Ni umwe mu banyamuryango bagize iri tsinda uryambuye amafaranga atari makeya, none amatungo ye barayajyanye, kuba bayajyanye mu nzego z'ubuyobozi, noneho abishyure. Irebe nawe, ntago bisanzwe ni ukuri. Ihene barazijyana, umwe ati ntimuzikura aha, undi ati murazikura aha, ati ntimuzikura aha, abandi bati turazijyanye. Ihera ijisho, komeza urebe ukuntu byagenze, birebe neza. Ihene barazijyanye, ihene ziragiye ku ngufu, barazijyana. Ihera amaso. Ihene bazijyanye, ngo garavamo, ngo garavamo, ngo garavamo. Turi Boze TV, byabaye ngombwa ko dukoresha itangazamakuru, turirukanka dufatiye inkuru. Iyi ni inkuru yatuvunye. Ngo bahagarare, ngo bahagarare, ngo bahagarare, ngo mudugudu azibare, azirebe.